Yesu nashimwe bene data, amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Turabashimiye ko mukurikirana ibiganiro byacu. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana kandi rwose tube hamwe kugira ngo dukurikire neza ijambo ry'Imana. Ndagushimiye wowe wakoze subscribe, Imana yo mu ijuru iguhe umugisha. Nawe utarayikora ariko ukurikirana ibiganiro byacu, ndagushishikariza kuyikora kugira ngo nizujya dukora ikiganiro ujye uhita ukibona. Mwibuke gukanda n'akazogera kugira ngo notification zose uhite zikugeraho ako kanya, menye niba ikiganiro twagikoze. Yesu aduhane umugisha. Hanyuma tujye twibuka no gusharinga, gukanda like. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Reka dusenge hanyuma tuganire ijambo ry'Imana. Turagushimiye nyakubaha Imana, tugushimiye ko dukunda. Imbabazi zawe ntizirondoreka kuri twebwe, watumenye kera twebwe tutarabaho. Dushyiriraho kugira ngo tugire umumaro mu minsi nk'iyi, iminsi igoye, iminsi uruhije. Turakwinginze rero kugira ngo tugirire neza, ukomeze kutwambika imbaraga. Tujye kuganira ijambo ryawe, ururukire kubana natwe, ubane n'umuntu uwo ari we wese uzumva rino jambo, kandi nanjye umfashe kugira ngo icyo wagambiriye ku bwoko bwawe abe ari cyo Uwiteka Nyiringabo gisohora. Urakoze, bana natwe tugirire neza, mu izina rya Yesu musabye nizeye, urakoze, amen. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo. Turasoma ibice bitatu, duhere ku murongo wa mbere turagarukira ku murongo wa 7. Haravuga ngo ubuhenebere, titire y'amagambo iravuga ngo ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Murongo wa mbere avuga ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batari abera, badakunda n'ababo, batuzura, babeshyerana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo, kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu, bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi, bahora biga ariko ntabwo babasha kugira ubwo bamenya ukuri. Imana yacu itugirire neza. Reka twongere dusome ku gice cya 4, ubwo ni Timoteyo, urwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, ibice 4. Turahera ku murongo wa mbere, twumva uko hatubwira. Imana yacu itugirire neza. Turagarukira ku murongo wa 4. Aravuga ngo ndagutongera mu maso y'Imana no mu ya Kristo Yesu, uzaciraho iteka abazima n'abapfuye, ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ubwirize abantu ijambo ry'Imana, ugire umwete mu gihe kigukwiriye no mu kitagukwiriye. Uhane, uteshe, uhugure, ufite kwihangana kose no kwigisha, kuko igihe kizaza batazihanganira inyigisho nzima, ahubwo kuko amatwi yabo azaba abarya yifuza kumva ibibanezeza, bazigwiriza abigisha bahuje n'irari ryabo, kandi baziziba amatwi ngo batumve ukuri, bazayoba bakurikize imigani y'ibinyoma. Reka dusome n'uwa 5 twumve. Ariko wehoho wirinde muri byose, wemere kurengana,
ukore umurimo w'umubwirizabutumwa bwiza, usohoze umurimo wawe wo kugabura iby'Imana. Imana yacu itugirire neza. Dusomye amagambo atari makeya, ariko byose ni ku kijyanye n'inyigisho zo mu minsi y'imperuka, nibyo tugiye kuganiraho. Imana yo mu ijuru iduhana umugisha. Muri iyi minsi turi mu minsi igoye, mu minsi iruhije, iminsi igoye, ubwo abantu ubona badashaka kumva ukuri, badashaka kumva inyigisho nzima, ahubwo bashaka kumva inyigisho ziryoheye amatwi yabo. Ariko Imana yacu iturengere, Imana yacu itugirire neza. Ushobora kwibaza ukavuga uti ese nicyo gihe ngo Bibiliya ihinduke? Bibiliya ijyanye n'umuco turimo, ijyanye n'igihe tugezemo, ese nicyo gihe ngo ihinduke? Kuko abigisha benshi ubu barimo bigisha bakurikije ibijyanye n'amarangamutima yabo, ntabwo bari gukurikiza ibyo ijambo ry'Imana ridusaba, icyo ijambo ry'Imana rivuga. Tuvuge niba ijambo ry'Imana ritubwira ngo Pawulo yandikiye Abakorino abahugura, cyangwa se yandikiye Abefeso, cyangwa se yandikiye Tito, izo nyandiko zose hari abigisha bazifashisha bakavuga bati ibi ngibi byarebaga Abakorino, ibi byarebaga Abefeso, ibi twebwe ntago bitureba. Ndi kwibaza rero nkavuga nti ese mu mukristo akwiye kwitwara gute mu gihe nk'iki? Mu gihe yakwitwara gute? Azabaho gute? Azakura he abigisha bazima bajyanye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga? Ni ukwitonda rero, ni ukuba maso. Ariko turaza gusoza twamaze kumenya igisubizo cya nyacyo. Ni gute umukristo akwiye kubaho? Ni gute akwiye kwitonda akaba maso? Ibi ndi kubibabwira kugira ngo tubashe kumva aho igihe tugezemo icyo ari cyo. Ndi kubibabwira kugira ngo mwumve aho igihe kigeze uko bimeze. Mukristo urasabwa iki? Urasabwa kubaho gute? Urasabwa kugenda mu buhe buryo? Mbega urasabwa kubana n'Imana gute kugira ngo tutazayoba? Kuko abigisha b'ibinyoma nabo usanzwe uzi ntago bazaturuka kure. Ni wa wundi musengana. Umwigisha w'ibinyoma ntago azaturuka ikuzimu. Umwigisha w'ibinyoma ntago azaturuka hejuru ahantu ku yindi mibumbe. Umwigisha w'ibinyoma ni wa wundi muri kumwe, ni wa wundi mugendana. N'uwo ari we wese uvuga ijambo ry'Imana arimo arigoreka, uwo ari we wese azaba ari umwigisha w'ibinyoma. Ube maso kandi usabe Mwuka Wera kugira ngo abashe kugusobanurira, abashe kukwigisha. Imana yacu itugirire neza. Pawulo rero yandikira Timoteyo amubwira iby'iminsi y'imperuka, uko abantu bazaba bakunda impiya, birarira, bikakaza, batumvira, bibona. arabimusobanurira amubwira ibimenyetso byo mu minsi y'imperuka. Twibukiranye ko iminsi y'imperuka yatangiye ubwo Yesu yazaga aza mu isi. Akimara kuza mu isi aje kuri ya misi yo kudupfira, nibwo iminsi y'imperuka yatangiye. Imana yacu itugirire neza. Ubu rero iminsi y'imperuka tuyirimo, tugeze mu minsi igoye. Hari bimwe bigenda biza bitari bisanzwe, ariko Imana yacu iturengere. Mu Kristo ube maso, nanjye mbe maso, kugira ngo Yesu atazaza agasanga dusinziriye tutari maso, impanda ikavuga igasanga twebwe rwose turisinziriye, nta n'amavuta dufite, ugasanga turasigaye kandi ntako tutari twaragize, twarihanganye, twarigomwe byinshi. Imana yacu tugirire neza. Reka umuhati wawe ntuzabe ubusa ku Mwami. Imana yacu turengere. Ibyo aramubwira ati muri bo harimo abagabo bomboka. Yaramubwiye ati abo bantu bagendere kure, kuko muri bo harimo abantu bomboka bagenda
bakatwara abagore b'abandi. Ubu ikintu kijyanye n'ubusambanyi muri ino minsi ya none ni ikintu kigoye, ni ikintu giteje ikibazo, ni ikintu gituma imiryango yarabuze amahoro kubera ikintu kijyanye n'ubusambanyi. Cyavuye mu rubyiruko kijya mu bantu bubatse, kijya mu bagabo, kijya mu bagore, kijya ahantu hose, mbega cyabaye ikibazo. Abo bantu ujye ubahungira kure, niko ijambo ry'Imana ridusaba mwene data. Urasabwa iki muri ino minsi? Ino minsi igoye, urasabwa kwezwa, urasabwa gutunganywa, urasaba kuba uri umuntu wejejwe ugendera mu kuri kw'ijambo ry'Imana. Imana yacu itugirire neza. Urasabwa gukiranuka muri ibi bihe by'imperuka. Nta kindi wakora usibye gukiranuka, nicyo kizakubashisha kubinyuramo, ukabinyuramo wemye, ukabinyuramo amahoro. Imana yacu itugirire neza. Arangije aramubwira ati, rero dore uri umubwirizabutumwa, uyoboye itorero, hari abantu uyoboye. Iki ni cyo gihe cyawe cyo guhugura, ugatesha, kuko igihe kigiye kuza abantu ntago bazaba bagigukeneye kumva ibintu uvuga. Nuvuga iby'ijambo ry'Imana ntago abantu bazaba babikeneye kubyumva. Nuvuga ngo Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntago abantu bazaba bakeneye kubyumva. Bazava ko ari izindi nzira nyinshi zihari zitari Yesu. Hari inyigisho zigiye kuza zikubwira ngo Yesu ntago ari we nzira n'ukuri wenyine, hari n'izindi nzira. N'abatarizeye Yesu hari uburyo ki bazagira gute, bazabona ubugingo. Ariko wowe uriho mwene data, nagira ngo nkumenyeshe ko Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Aho muri ubutumwa bwiza niho hatubwiye ngo nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Kwa data hariyo amazu menshi. Iyo abatari mbanyibabwira, aravuga ati ngiye kubategurira, aho ngiye kubategurira kugira ngo aho nzaba ndi namwe abariho muzaba. Arangira aravuga ati kandi iyo njya inzira murayizi. Inzira nta yindi rero, Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Izindi nzira rero zishyiriweho, zashyizweho, nizazanywe na Satani. Uwo ari we wese uzakwigisha akakubwira ko hari iyindi nzira itari Yesu Kristo, uzamenye ko uwo nguwo ari umwanzi w'Imana, uzamenye ko uwo nguwo ari antikristo. Imana yacu itugirire neza, Imana yacu iturengere. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Arambwira ati rero uhugure, uteshe, kuko iminsi igiye kuza ubwo abantu bazaba batagikeneye ibyo bintu kubyumva. Amatwi yabo azaba barya, bazishakira abigisha bahwanye n'irari ryabo. Ubu nicyo gihe tugezemo. Abantu bari gushakisha buryo ki ngo basesengura, ngo bagasesengura Bibiliya, bakayisesengura bakareba ngo ese ni ibice abantu batubeshye. Ibi bihe igihe tumaze cyari cyose, tumaze imyaka n'imyaka twumva ijambo ry'Imana, ni ibice abantu batubeshe, bakabisesengura bagasanga hari ibintu bikwiye guhinduka muri Bibiliya. Mwene data, najya nkubwire ngo ube maso kandi ukiranuke, kuko igihe kiraje. Amatwi y'abantu arimo arabarya, ntago bashaka kumva ubutumwa bubabwira ngo bihane, ntago bashaka kumva ubutumwa bubabwira ngo bareke ibyaha. Barashaka ubutumwa babwira ngo ibintu ni amahoro. Yesu yarabirangije ku musaraba igorogota. Yesu yarabirangije. Ubu ngubu Yesu yapfiriye ibyaha nakoze, yanapfiriye n'ibyo nzakora. Ubu ni amahoro, ijuru rwose nzarijyamo. Ubundi winywere wirire, nuko ubundi ijuru rirahari, Yesu yararitugeneye. Nubwo butumwa buriho. Wirinde kandi witonde mwene data, kandi ube maso, kuko tutazi umunsi cyangwa igihe Yesu azazira. Tugeze muri cya gihe rero Pawulo yavuze, abantu batagishaka kumva ukuri. Umupasiteri ukomeye agatinyuka akavuga ati rwose ufite ijambo mu gihugu, wa wundi uvuga abantu bakamwumva, wa wundi mbega ufite n'amashuri nyine ukomeye cyane, agatinyuka akavuga ati hari iyindi nzira itari Yesu Kristo, n'abatizera Yesu Kristo nabo bazahabwa ubugingo. Ese koko abibwiwe n'Imana? Ni Yesu bimubwiye? Ni Yesu bimuhishuriwe? Mwene data, dusabe Mwuka Wera kugira ngo ajye aduhishurira, ajye atuganiriza, atuyobore mu nzira nziza yo gukiranuka. Reka ngusabe mwene data, ikintu usabwa muri iyi minsi ni iki?
urasabwa gukiranuka. Ibyo gusa nicyo cyonyine urasabwa kugira gute? Gukiranuka, ukirinda icyaha n'igisa nacyo. Kandi nta wundi wo kutuneshereza usibye Kristo. Turi mu rugamba, turimo turasana n'ibyaha. Uzatuneshereza ninde? Ni Kristo, ni Yesu Kristo niwe uzatuneshereza. Fata umwanzuro mwene data, kandi icyemezo ufashe ku buzima bwawe nicyo kizakubashisha kubana n'Imana amahoro, ukabana n'Imana neza kugeza ku ndunduro, kugeza ku munsi wa nyuma. Ndabashimiye ko muduteze amatwi kandi mwumvishe neza ijambo ry'Imana. Mwene data, tube maso, ndakwinginze ube maso, nanjye mbe maso, kandi dukiranuke. Kandi birashoboka gukiranuka. Wowe ni ugufata umwanzuro ukavuga uti ndashaka kuba mu buzima nyoborwa na Kristo. Kristo azakuyobora. Fata umwanzuro uvuga uti Yesu Kristo, ndashaka kumbera umwami, umbera umukiza, umbera umuyobozi mu buzima bwanjye bwa buri munsi nkiri muri ino si, kugira ngo mbashe gukiranuka. Ndabashimiye. Amahoro y'Imana nakomeze kubana namwe. Ibiganiro byacu nakagaruka. Shalom shalom. Turagushimiye nyakubahwa Imana, tugushimiye ko dukunda, tugushimiye ko watumenye kera, kandi urukundo rwawe ntabwo rurondoreka kuri twebwe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Watugeneye ubugingo, ibyo turabigushimiye. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Watanze umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Turagushimiye ko twabashije guhishurirwa Uwiteka Nyiringabo iki kintu. Ntago ari benshi babashije gusobanukirwa imbaraga ziri muri Kristo Yesu, babashije kumenya amahirwe arimo yo gusobanukirwa Kristo Yesu. Ntago babashije kumenya umugisha wo kwizera Kristo. Ariko turagushimiye ko twebwe watugiriye neza, tukaba turi Uwiteka Nyiringabo mu baragwa, tukaba dufite ibyiringiro byo kuzaraga ubugingo. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Dusengeye buri muntu uwo ari we wese rero unteze amatwi, uwo ari we wese ugushaka, kugira ngo Uwiteka Nyiringabo umwihishurire, akubone, agusobanukirwe. Turi mu minsi y'akarindagiza, ariko ndakwinginze kugira ngo ufashe buri muntu uwo ari we wese kugira ngo abashe kukumenya kandi agusobanukirwe. Fasha rero buri muntu urumva iki kiganiro kugira ngo Uwiteka Nyiringabo hagire Uwiteka Nyiringabo ibyo umusobanurira njye ntabashije kuvuga, Mwuka Wera agende amusobanurire byinshi kuruta Uwiteka Nyiringabo ibyo navuze. Urakoze, ndagushimiye ko ubyumvishe kandi ubikoze mu izina rya Yesu Kristo. Amen.